investment. Twari tugiye mu kazi kandi twagomba kufiringa abaje batuje kutureba bakabona yuko tukoze ibintu byiza kandi twarabikoze ko barahashomitseho ariko se bavuga njangwe bagiya nyirahuko nje rero ejo ndabigenje waba yagatenge kamwe turi muri piscine nakoze nagiye muri piscine yewe ikintu cyo gutaho nari koga ngarama ukora nandi nababaye uyu munsi guno koga ngarama rekeye ni bigasubiko ibiki koga kamesha kwa tinyama uyu munsi nari koga ama prolonge yose nari kujya nande nawe wose twagusiga kuhendele kujya ku mugongo wawe turi mu mazi nayire same no no reka babaze ari undi wishiti yacu wajano Kenya. All segune Obasanjo. Yari president uriya numu uriya numu. Yari president uriya president ngibi ngo byose bita makimbirane. Obasanjo. All segune Obasanjo. Nabwira bise. Subira kwicara. Hari nundi, hari nundi. Bari bese na ministre wa Uganda we yanaki hano ku taha. Wo mugore. Yarahari. Yitwande. Yoyo wa muhungu wa president Museveni. Muhozi. Muhozi. Irinde. Irinde. Muhozi yo. Muhozi nde Kagame. Yeah. Muhozi yo we. Kirewe we. Oya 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 gushimagira. Ano icara icara. I'm going to go to the house. Aende yisasire ikirumbia asara umuntu akunda amafaranga udafite amafaranga ukazabaho umugabo udafite amafaranga ubu abari nyana n'ese ushaka wiki kona ufite wo ushaka wiki nge ngushaka ayo menye ndayagukura n'uguzabyemera dusa okay bas dukomeze rero n'umunyakuri wacu ngira ngo nawe urabona ko afite amasunzu wagira ngo ni satani yaduteye reka dukomeze tuganire After masuns, I'm going to go to Kanyon. Nimasuns. After masuns. Niva bandini. Ganabi Bugami. Niva Kajibgam. Niva Ali. Niva Kajibgam. Ntago mvuga menshi ngiye ubu. Oya, ariko reka ngubyire ngiye kanyombya bura imisi tumaranye amazi kumubona nta mahane mu rugo azana. Tumaranye. Ayagira hanze. Ariko yageze mu rugo. Hanze kwandi. Yo baha n'umudamu. Agiye gutuma rero hanze nimaje bazankocura. Bazafata n'umupanga. Batumbwe jamani hanze tumupanga. Yageze hanze. Agiye kumpanyisha. Ni ubu ariko yageze mu rugo. Bagiye kumpanyira hanze rero kuberaho. Gira make hano turi imbere ya kamera tumbere ivuzi vuzi. Dore microphone imbere yacu. Nubwo ngo hanze jamani. Ndabikoranga entertainment. Yo ngaruka. Uramukunda umuntu uzibesha akamuvuga. Ariko waruzi ko na mu YouTube numwe. Urakora nk'ibyo yaguye yakoze. Wa mukura hese niwe mu YouTube wa mbere mu Rwanda wajyafashije abantu yafashije abantu yakoze ibintu byiza ubuse ninde wamwigezaho yago kandi aba mu Rwanda benshi abanyarwanda nyene aba mu Rwanda nabo yafashije eh ba mu Rwanda no ariko nubundi abo mwambi haya mata bamwimye amatwi nibakomeze rero bamumba mu Rwanda ariko Imana imufite imigambi myiza sinavuga skate ubwo nibavuge ariko wabonye ukuna abana oya nibavuge na yakanoneho Nibavuge na yaka. Yaka ejo bundi nabonye yaka ari kumuvuga nabi mani yaka ni ji yacu turakorana ariko mani hari aho kumuga yabo yapi nabi. Ibyo yagukore ni. Tujye mu kiganiro rwo mugeze kuri yagonje kwa ni kiganiro kiza kuko nayo umunyamakuru nkanje yakoze hirya no hino mu butumire kuri Radio DC kuri Tele DC. Uko biri kose rero ugiye kureba aba YouTube bamwe ningegera abandi ni barusaku abandi ni ntumbi za mugina hacyo amaze ugasanga barigana abandi batanabizi yago ntacyo atwaye yago arakora adventure ye agakora nk'umwana mutoya agakora ibintu byashaka kandi akabikora mu buryo bwiza ntigeze yiba
ntabwo yaroze kandi ntabwo yigeze gutura nabi ntabwo yanze kurira nyiri inzu yafashe benshi kandi abikora mu rwego rwo kumurika uburyo aba young men nangwa se urubyiruko rugomba gukora noneho byarangira ngo umuntu yasambanye Yesu ni ndu dasambana nawe urasambana iyo mpaye nka dasara umuntu dasara nje ni imvura yaba yaguye ivumbirira tumuka none ibyo nabikoze nk'inyoni ariko ishinja nk'inkoko ugasanga atari byo ariko turaga tugasanga yago afite ukuri guseswe niba se yarabyaye akarongo ariko se ubundi agashaka mu buryo bitemewe n'amategeko ise ubundi yigeze cinka amabere ko niko warongoye ndongoye yago ndavuga bose ndongoye mishu ndongoye iki ni igiki cyasafi safia ubu mu kinyi igiki igiki nakoze uvuze ngo iki n'ana na Nairobi ntagakoze nako muzi akangaka ndongoye akangaka uvuze ngo iki ndongoye uvuze ngo akangaka ndagira ngo bisubire ndongoye iki Hello guys, this is Wondershine TV. Course, subscribe, comment, like, and share. We know the vibe. Ciao. Ciao, ciao. Reka nujye gushimira kandi ngo ikaze wowe kurenyana Wondershine TV. Nawe wamaze gukora subscribe. Niba utari kwiyo n'uwo mwanya ngo uyikore. Ngendiri report cyangwa se bavumba kwijwi na General Commando de Brigade d'Oramuru. Gwigizarwa mu gatasho ko imitima ingamba z'imishimituko kamigaritse imigare gafite imigambi yo kujya ibwami. Kuri mikoro ndi kumwe na Igo imbere yanjye ndi kumwe n'abantu bakuze cyane se ndi bavuga amazina kuko musanzwe mubazi kina nago navuga abantu banduta kanyo ndabeshya rega twivuge ubundi njyewe unanamvuze ntago ryarema ryarema abagome n'abasazi nitwa Mishuketi umwari widwanyeho umwari utamwaye umwari Imana yaremye abanje gutekereza neza iravuga uti ndakuremye Mishuketi Yeah, nabashuje kuri Rwanda Shine TV. Vuga. Vuga se kanyo. Vuza madebe nu. Yeah, reka burya abagore ningira ngo nibo babanza kuvuga. Bemerejwe imbere rega. Yeah. Nange uko mubizi nkuko mubisanzwe nitwa Uwimpuhwe Safia batazira ngo maneka ariko babaninuriramo murabyumva nane. Yeah. Bivuga ko rera. Nishimiye kuza kuri icana. Commandant de brigade de l'amour. Lieutenant général commando de brigade de l'amour. Amour révisé. Hari amour y'abandi tuzi n'abakobwa. Hari amour y'abandi nabo bahura ari abagabo n'abagore. Abagore baragatsindwa baragakubitwa n'inkuba. Kombatutse. Utazanyura inyamirambo ukakubona. Ariko ntabwo warwana. Ari abasatura mu mabuno. Eh, ni bigwari. Ubwo bigose muri kumwe nanjye kanyombya hano kuri kenyo yacu ikenyo kanyo nyamara hano nago wabona bari bakuzi hano barakuzi bamenye gute se bamenye begwa gute umuntu w'umunyamakuru wagiye namuntu utazi kanyo mbya kuri iyi wimbu yatumwa rero wajya ngo n'umusarani baneye mu utazi kutangiye gutuka Safia wajya ngo n'umusarani baneye mu utaruzura ibyo bintu rero bigira make kenga make abangara rero nje bya sinyamyivangamo abane jo bundi nje kubona mbona bari kubyina ingwatira ingwatira nairobi bavuga njangwe bakigira nyirahuko wowe nje rero ejo bundi babigenje urumva wabaye gatenge kamwe turi muri piscine nakoze nagiye muri piscine yari nagiye muri yari nawe warurimi jare namukarujangwe eh eh ayi cyo cyo ari ngize ngo nagiye mu muri babirisha
Ariko arasinda akajya imbere tukamukubita. Abasinzi bose bakamukubita.
Global sina wagomba kubatamo da. Na wagomba kudutamo nyine. Kagutamo. Subona boss na mara kudutamo. Buraniwe tuzaje tuvuga kuma chano yose tugiye. Agutamo fite. Yagomba kutujyana kagurira wa muceri. Agakugura wa muceri rimwe inkoko. Bagasuka. Boss ni boga. Ngo bazaje basukamo. Ako ngiye boss na kubyava mu njye nibyahura. Reba. Ngo bazaje basukamo muyumbe. Ngo bazaje basukamo muhe. Subona byavamo. Ya kora mishu. Ariko ari bitananirana. I'm going to go to the house. Basuka mwiki? Sondo ugomogawo mwiza murebera kuki? Ubundo mugabo mwiza ni nka kanyombye. Uko kanyombye aramuzi. Arahaha. Mugabo mwiza no uhaha. Oya se ahaha se ahaha. Ahaha mu buriri wagira ngo ni iki wera were byaba bimaze. Yakora ni nabwo ni inyama. Warya utakoze za abantu baryize ingurube. Nako njye ngiyimbuga ni haram kwa msilamu. Ndo zazize babagiye nuza kinyombye. Kanyon, unye mtu binu vjache mirongo na kuniga guru. Waji ye hari ya munuze. Hari ya tuwaje kukwere jitala manja na kanyon. Tujera hanu, bari mwabu otinyama. Kanyon mja, bara mwabu ati fatinyama, tinjesi njani nyama. Ninja wafashi gufa. Ati zashoba ya kwari zimu. Ninja wafashi gufa, ryo kuchivuno. Rivuye hano rikagira hano ugafata ufa hari bakanyama gato kuti twakuma mwari y'inkoko twaraziriye tumaze kuzirya uyu nguyu yigira gufa ngo ntagari buryo inyama kuko narwaye nuzari ikintu yakoze narwaye yagiye mw'imbere mu cyokezo ajya kureba ko ari ihene ba kandi barakangumbyere kanyo bashaka no gushira umutwe w'ihene bakajya ngo hajya ngo ni ihene kandi hari amwari n'abashitsi ko mwagaragaje nda kuva tuyinyamiramba ari mwari abashitsi I'm not sure if you're going to be able to get a little bit of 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 a little bit
amenya agira ari kigorogoro nariye nyama choma nti ntabwo nariye nyama 10 ufite amenyo kuki uvuga nayo yarayiriye sako yaranayimira gatana yihe nyama choma nyama choma ni nyama 10 se nari 10 ngaba nyama 10 kanyo abantu benshi bakwibeshaho bashaka bazi kugira amahano cyangwa uri umunyamahari no mu rugo n'ubusanzwe ngo abantu benshi banyibeshaho nabo bangahe nibuze nkabangahe nk'icumi na abenshi badukurikira abangahe ubwo umubare batazi nyibeshaho umugabo ageza gutya akankwambo nashaka ko akagabo kananutse nyine kugira ngo naza natwe kugira uzakazimye mwani kubitira nongera uvuge sha nguzambona naguzambona nibyo wifuza nago ayibona niko tekereza imbogo ikwitaye hejuru nkubukanyo nyahamwe hejuru rwavu fini nugwe tushira mu mwuka vuba vuba ushira gashira mu mwuka uri amugabo uri kugushaka akose uyu muntu ngazazira ikibuno cyawe wundi ufite nuzi wacu TV kanyombye uriya muntu ko yamushyingiye narivuze rero agari wacu ni abacu TV iri wacu TV aka kabuno kawe igiye mishu azahinduka akoze ko nibukore subscribe nkarebo abacu TV igiye ntago ndamubona akagira gutya ngo wabona se kabatigaragaza gahita gaturika n'uko cyangwa ukagira gutya ngo Sorry. Kanyo ubanza ukunda n'abadamu banini uri awawe se si munini we arahagije
karahagije muri nakabona muto ugiye gushingira nuza ugiye utongera kumuvuga rwose nagura umuntu yitwa Geoffrey arasengye nagwa ari nkabo wagacucu ufite nuze mpiri mu mfuko ni urwagwa wowe ufite urwagwa ngwagura inzagwa ako ndaza akora urwagwa rugura kibirisha umuntu niba kibiri ruba ruryoshye neza kuri umwanda vamba nago nakwamba ari musuzi mukanwa wowe api kumurwagwa Uraryoshye urwagwa bagura mu nuza mu gifusha umurwagwa yego nje nararunyoye byakavuye kwa kundi bakunujyana n'amaniga yawe bishuti nago nakwambari kabutura ako abantu barunwa bavuga ko ruryoha ruraryoha bari na bavuga ko ruryoha nta nta zindingaruka z'umurwagwa n'umunya kuri ngo ni natire uranunwa nje tumusubiye Suramana sana ako afite igikaraje umubacishije aba gutya yashyize misunzu yari miyago yavanye mese nda yago nkuri yego ndamukunda sana yende mushakari ya nakubomora rero rebe nabi yago sajya kina ko bamwibaseye cyane bamwibasire ni bamwibaseye yago ni mfura ngende ndamukunda umuntu uzibesha akamuvuga ariko waruzi ko namu YouTube numwe urakora nk'ibyo yago yakoze wamukura hese niwe mu YouTube wa mbere mu Rwanda wajyafashije abantu yafashije abantu yakoze ibintu byiza ubuse ninde wamwigeza aho yago kandi abamurwanya benshi abamurwanya nabo yafashije eh bamurwa no no ariko nubundi abo mwami yahaye amata bamwimya amatwi nibakomeze rero bamurwanya ariko Imana imufite imigambi myiza nukuri Ya neza bw'inkore bw'agonze jose. Wa nacyo bira bira nta bira bibaho rega. Kanyombe nakore ibiganiro byinshi. Biniya. Yago yago. Ako yago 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 n'umwana mwiza n'ukuri. Ara naguze umuntu wambabaje. Hari hari ukuntu bona urumva umuntu none yafashije ubizi neza. Waje kunuka mu imbere ya kamera ari kumuvuga nabi ukumva wana mukubita. Batanze urugero kuri Sky 2. Oya binavuge Sky 2 ahubwo nibavuge. Ariko wabonye ukuntu abana. Oya oya nibavuge na yakanoneho. Nibavuge na yaka yakaje mundi nabonye yaka ari kumuvuga nabi mane yaka ni ji yacu turakorana ariko mane hari aho kuvuga yago yapi na ibyabwire ibyo yagukore ni tujye mu kiganiro rwo mugeze kuri yagonje kwa ni kiganiro kiza kuko nari umunyamakuru nkanje yagoze hirya no hino mu butumire kuri radio DC kuri tele DC nani uko biri kose rero ugiye kureba aba YouTube bamwe ningegera abandi ni barusaku abandi ni ntumbi za mugina ntacyo bamaze ugasanga barigana abandi batanabizi yago ntacyo atwaye yago arakora adventure ye agakora nk'umwana mutoya agakora ibintu byashaka kandi akabikora mu buryo bwiza ntigeze yiba ntabwo yaroze kandi ntabwo yigeze gutura nabi ntabwo yanze kurira nyiri inzu yafashe benshi kandi abikora mu rwego rwo kumurika uburyo aba young men nangwa se urubyiruko rugomba gukora noneho byarangira ngo umuntu yasambanye yesu ninde udasambana nawe urasambana iyo mpaye nka dasara umuntu udasambana nje ni imvura yaba yaguye ivumbirira tumuka none iyo nabikoze ahubwo wuriye cyane Yesu nazanza mubwire ntaza kugira birangiye tugiye kureba tureba uyu afite umunwa muremure nk'ifirimbi ni nk'amabyi none rero ni ukuvuga ngo yago na pas de probleme promise yago nago zigomba kureba zigomba kumurikira abantu bose bagenda bavuga yago ntabwo ari ubwo aranarenze umuntu wabaye topiki z'abantu bose ndarenze yatangiye YouTube mbere ayitangiye iramuhira rero igihe yamuhiriye kamwe akaba mu legend akaba mu ntago yari yewe nyine musar nuko nacha ariko yagerageje gukora iki kumurikira abantu ko YouTube uko akora social media yamuhaye akantu gakeya kicyubahiro muri economy yego birangiye ntabwo ari ryo rigomba kuzana ishyari mu ba media benshi bafite amashyari aba bose dukora n'abafite amashyari abandi n'abajura aba bangaba biba mama cene yabandi nabajura turabazi simuvuze ubu ngubwe ejo aranyandikiye ndamureba icyo ashaka ntabwo akizi arashaka satani atazi ko satani afite amahembe nangwa amenye akazi uko biri kose yiyumve abimenye kuri cene yacu kandi ndacyakurikirana kugeza igihe nzapfira kuko nago bishoboka ngiye kujya bagunanyire none kujya ngo yago rero ejo ndi bavuge ngo bamwibye abantu bakaba ngo ni imitwe ni nka kwa kundi uriya mugenzi wacu yapfuye akarinda apfa abantu bavuga ngo wewe ubanza ari imitwe kuko baranyoheje nsanga ari imitwe kuko koko byarabaye tuye mu bihugu bindi twabayemo birangiye mugenzi wacu navuga ati aya ndabizi neza arabishyikira ariko rero byagombaga kuba kuko abantu bakora comedy burya ashobora no gusita bati buriya ari kwishimbya nk'agakoko nangwa ari kwishimbya nk'inyoni ari kwishimbya nk'inkoko ugasanga atari byo
ariko turaga tugasanga yago afite ukuri guseswe niba se yarabyaye akarongo ariko se bundi agashaka mu byo bitemewe n'amategeko ise bundi yigeze cinka amabere ko niko warongoye ndongoye yago uvuga bose ndongoye mishu ndongoye iki ni igiki cyasa se Sofia ngo mu kinyi giki igiki nako uvuze ngo iki n'ana na Nairobi ntagakuzi nako muzi akanga akanga ndonga akanga uvuze ngo iki ndonga uvuze ngo akanga ndagira ngo bisubire ndonga iki yego aka iki noneho bagatwara amadabose bakabyarira rimwe nango bakabyara iki urusogo bavyara ko bakabyara umukobwa bakabyara umuhungu ese niba nabyaye icyo gihe media ishobora kuza ngo kanyo byateyinda ese nyoko yakoze mariage kandi ugasanga nyoko atarakoze mariage kuba abantu batarakoze mariage bakaba babana n'amarege bakoze bakabyara abari indaya zabyaye Wayarata yago nimba yera kubisa umwana igitego kikinjira papa mwizamo pa igitego aramazi na mama umwana yajyagahe yago uzongera gutana abandi yago ikintu ngiye kugira inama yago umwana w'imyaka 9 utwaye yago ikintu ngiye kumugira inama bikomeza bamusaza mu mutwe ni yiturize none sareka kubasubiza yitu nabareke oya ari gere ku muntu ari gi umuntu umusubiza rata ugashita kuvuze nabi nabihore naga nabavuge nabi oya nabihore ko bamuzengereje gaceceka abari abantu ikiza no kubareka abantu kumenya makuru ntabwo ubwo amuzi ndi muzi reka mubwi muvuge nange yako ndamuzi nuwi watch sebyo kwivuga kuri ani uri ani bro wanje niyo mpamvu murwanirira aho nange urana murwanirira nyana nkayishye ku mutwe ngero nzamura namajipo nkashitsa turamwe Ndere kumuntu muvuzaho. Yewe sindamubona ariko ngenda mukunda bitewe n'ibyo bintu yagiye akora. Turaziranye yagwa afite namba yanjye afite yiwe tureba na mastat. Uwo muntu rero muwamuziranye munacata. Sibyo? Sibyo? Ni bro wanje. Nundi kuvuga ibintu. Ugabareke yikora. Ni nabivuga kwera. Reka tumbe kanyonda kuko baraziranye. Nawe ni kene wabo. Niba ari kene wanje. Njye nyonye ni wayavuga nabi reka tuve ibyo kanyonda kuko. Bako ngenda mukunda. Arashaka kumusabiriza. Amacho yenda se. Urubanza rwa rusuko. Nta kibazo. Nta kibazo rata yavuga. Nimuvuga niyo ushaka rusuko. Ndakubwiye ngo abamunenga bakavuga ibintu byabo. Yewe simuzi ariko nzi byiza agiye akorera abantu yakoreye abantu benshi ibintu byiza oya rero bavuga byinshi byiza yago ahubwo icyo nabonye cyo turinda shima abantu bakubwira icya mbere yakoze kiza reka nyikubwire yewe ikintu cya mbere yewe reka nkubwire ikintu cyashimishije nkabyiniraho ndi sibyo ukuntu yakoreye ubukwe manu uriya mu bronuza nyogoye uziko buriya subona niba ari ikintu kinezeza buri muntu wese ni ubukwe uraze kandi atarabuko uraze hehe wageze kwa nyogoye yigo na mbere yo gukorera ubukwe nyogoye nyabihu umva nkubwire nizanjye bihukure ni semera cyane nagiye yo ngiye wako nago nagiye njanye na yago niyindi cano yari yawe nago hazi ndakuvumbuye wowe izina njye ikintu agiye ko ahantu bitanu reka mbivuge ikintu cy'ambere yago ikintu cy'ambere yago yakoze njye namushimiye hari umu mama wacuruzaga ibigori mu muhanda sibyo yaragiye aramusanga arimo aracuruza ibigori iwo mama yarafite nakana ku ruhande arangije aramwegera aragera wa mubyeyi aramubwira ati se mama wampaye ikigori umu mama mwokereza ikigori yagwagiye asabiriza naga ari ugusabiriza yaragiye ku kigura muramira gutyo ariko arangije aramubwira ati se hari ikindi kintu wabona wakora undaramubwira ati rero njyewe icyo mfite ubushobozi mbonye ubushobozi nakora n'ibindi bitari bino aramubwira ati amuha amafaranga live ibihumbi ijana amuhereza amafaranga nkurikije ukuntu abayutube bafite imirimo mu mufuka reka tubivuge n'uwitwa Fireman erega nawe yamuhaye amafaranga ari mu rukiko yamukore fandarize hari undi muntu wakoze ibyo nawe mu bayutuba bose nta muntu wakoze yago hari n'ahandi yagendaga agasanga abana bari ku muhanda b'imfubyi badafite fone haruguru hari nawe bigeze gufatanya na Brian DJ Brian sibyo bajyana ahantu ndahubwo n'umuntu hari babana Brian amumereye naha tuvuga nyine ngo ngera amata oya sha bajye bamureka nuko kimana bamureka kanyombye jambo ngo barabanye gakajyana na musuriranga ibiki kanyombye nuzo tekereza kuvuga ngo urege ni nkuriya bagendaga yagiye kugira ikigori mu Rwanda ntago bibaho yarabikoze mana birangiye kujya ase ashaka kujya ngo kiniwe mukinura
ariko nacyo bitwaye yarafite tageti yo kujya gufasha wa muntu ntabwo yaragiye kugura ikigo rero si twamenya wenda intention yiwe shara nubwo ngo we yaragiye kumuha amafaranga nawe yaragiye kugura ikigo ahubwo bwo guti afite umutima mwiza wo gufasha abantu mu buryo bwo gushaka iki bwo gushaka umu legend man umuntu ushaka kuba intangarugero urumva se Hassan.
Hassan. No, ne, I can't do the way Central African eat one day. Wagini na nabonse Mamadu Dumbuya kibubu zumbaza ndali Mamadu Dumbuya nonse ko uri kwa kopeza ari umugabo kandi Mamadu Dumbuya ni Mamadu Dumbuya ni Mamadu suria uhorase genda president wacu twizina ryiza Excellence Paul Kagame no no reka babaze ari undi wishiti yacu wajano Kenya Olusegune Obasanjo Yari president uri anu uri anu Yari president uri president ngibi ngibi byose bitoma kimbirane Olusegune Obasanjo No gira bi Hari nundi hari nundi Mistene wa Uganda we yanaciye hano kagutaha Wo mugore yarahari Yitwande Woye wa muhungu wa president Muhozi Muhozi irinde Muhozi yo Muhozi nde Kagame Okay, tutaje kumiza rero ubu ngubu muri kintu yacu urabona ko ibintu byashimishije kugira ngo turebe ko dufite ubumenyi n'ibindi ariko ndashaka kubaza Mishu na nubu ari guhakana ko adafite umugabo kandi aramwiboneye usengera usengera ukagira ngo niburarirwa asengerera mwese ubwo nyine nuwo asengera nka burarirwa baka kanyura ku isoko asengera nka burarirwa ngende ku isoko ngende ashaka n'umugabo abacu TV ahubwo kuri iyi Rwanda Shine TV shaka nimero ari nguriya tanga nimero tanga nimero Singura tukamukweretse urabura sumu papa ntafe tumugore oya kandi iki share ni nukuvanga vanga ntakimwe ikintu kiza cyamishu nuko yavuze ati kwifaranga ndaroze kumugabo udafite faranga aende agende yisasire ikirumbia asari umuntu udakunda amafaranga udafite amafaranga kwazaba umugabo udafite amafaranga urabari ntiyana ushaka ushaka wiki kona ufite wo ushaka wiki nge ngushaka yo menye ndaya gukura ni guzabyemera dusa Okay bas. Dukomeze rero n'umunyakuri wacu ngira ngo nawe urabona ko afite amasunzu wagira ngo ni satani yaduteye. Reka dukomeze tuganire. Afite amasunzu ameze gute kuri akanyoma. Ni masunzu. Afite amasunzu. Ni babandi nyinshi. Ngana bibwami ni bakajibwami. Ni bande? Ni bakajibwami. Ubu mutsigaje kwakurira retushke. Ariko se wajya ugashya n'ubwandwa amasunzu uko ndeba byose ari kimwe. Ese cisha nandi bibera. Kandi yo moteri ni yawe yo kuva tena. Eh. Tangwa. Bena ngwe mudin. Safa meze nkawe ndi twabonye wogosha hani nyuma gusa. Wagira ngo ni ya plan iyo y'umuhanda tuzashyira mu. Wagira ngo ni ya plan tuzashyira muri nyungwe. Eh, bari wa muhanda eh. Arahantu bibiwera wera. Birewerewe. Bibile bolewe. Uyu manyamakuru ntabwo asanzwe. None se. Kanyo. Kamchaka kunsohoka. Rero nje kanyomza arabizi nkunda abantu bafite amafaranga. Niba utasohokana uno munsi. Agusohokana. Ngusohokana dutu. Ko turi hanze se. Safi yabyumvise n'uko nafuye. Nikamaze ngumaze arafuye byabita. Niko. Umunwa wanjaga nacho chutse. Niba ari amavunja kujya ku munwa rero ugende uhandure. Na wundi turasohoka tujya hehe ko turi hanze. Turi hanze turasohoka tujya. Makubwira aho njyana. Ko ndi mu nzu se sohoka mva mu nzu. Tango muri toilet. Ako se safi. Usi turi he. Safi tuza nango natwara kazi. He he dusoka tujye. Akwemera kubi. Turi hanze turasoka tujye. Ubundi kereka mubyenye. Kayonja anagusoka nyako yanakuririmba. Urize ko kayonja azikuririmba. Ucura kizi. Usoka bavuye. Urabizi. Nawe uzi ko kayonja akoze indirimba se. Uriyo harakubaganye. Jyano icyari aho ngaho. Yarabyinye rimwe none yarakubaganye ngomba kwangura umujyi ariko nabyo nshaka ko atazi kubyina yabonye muri gen ari kubyina ari ibiyoyo yarabyinye muri gen bino nawe gen yarabyinye nje ni bendova urayizi bendova abantu tubagira bajye batumiranye na kanyonga twa twiki Reka rero tujye kugera ku musozo ngira ngo ikiganiro. Ntabwo tuba mutabiri.
Rata wari wafata umuntu urumva ukamuremeraga plot ka danje ngesho rera ambwenga giye kunsohokana mbafashe kanyombya ndamuhurudukanye ati kanyongo ino uje gutega umureko sateze umureko samaze guhaga wuzuye nyine wese anwa fanta noneho se umuntu wanje araringa nurira umva urushirwa hanga akantu kamwe ngo ngiye ngo ngiye abantu barabanwe comedy turi ngiye ngo baranze njye na kanyombya ngo ntago babivanga ngo umuntu wanje ndanga kunyiza urufuzi ibati ibati riko umureko rigura ngahe ngiye nago wanzanishije urufuzi bakanga kunyiza ngo ni comedy turimo ngo baratuzi ngo ibyanje nawe baragutuka nawe ukemera uryu mureko giye umpa nk'iminyo oh ryibati weza zagushiminwa zaguciminwa mana urya na filme duruze ngira kujya ngubwire umugabo wamugenzi ngo ngiminwa ye ngo muri kuyikora ninyireko ako ni raso umwabaye wibwire akabazo nahuye nako nakaga nahuye nako ntunambwe pore koko umusaza nkuya kubiturushi ugira ngo ni nkubivuye mu kandi arahano nyu mwana musaza umwana se gende umwana we musaza wamukuse ntabwo ari yewe ni musaza w'uyu ngo ntabwo ari yewe ntabwo ari Kanyombya yango umuntu umwita umusaza mushobora no gushwana. Kanyombya nako gusora filme. Ewe nawe. Byari mishu. Ngo basohoye filme. Wayikinyemo nge nawe usora nani. Akako sha filme zawe. Basohoye nandi. Basohoye. Yo filme ko nemeza. Ya kanyombya na Safi. Basohoye nandi. Yo filme uyu nguyu abafite ndani ryinshi. Basohoye nandi. Basohoye. Ah. Azatuma ubwo mubana hano jewe sibyo haguruka nawe bivuge neza nokuri kwimana reka mbabwire jewe urumva icyo nakubwira ese shambye ne bendova changa mbazo bize gute rero namba ikanzu no musi nagirise bendova siri sex musozo ndabona mishu ashobora kuba yatsinze igitego yagitsinze ate kuko mishu asigaye yaragabanyije yara kibafre mbere mbona yabaye kibafre nicyo nicyo aziza arakubitwa none hasigaye iyo mu kigaro dusoza none bibaye ngombwa ko yego di bagufasha nje rero ibi bintu muri kunkora mundisha umubu mu kiganiro kamere wajya ngo nibifuka sinzi kuri sawanza na Jofure wanje sha okay kandi uri ku isoko nakubwiye kandi uri ku isoko ndaya aya hoya nase Jofure mu mugari ndabasezeranye Jofure musaza wawe ni musaza wanje akuna ni musaza wawe w'ikiganiro yamufuze kanje wo kwa mubyara wacu wa mwene mubyara urumva birakomeza bikagenda ngegera ubigenda yitabagwe ariko shaho ngegera yitabagwe njye wari ikintu bimeze uziko hano umaze akaba naho mutaratu ba muri serious muhabona mutangira mukiri bato okay mutangira tugere bato tutangira iki mutangira indirimbo mukiri bake mutangira erega ingino ni mu diho mutangira turi bake ahubwo ububana ko burana abana mu mutara ubona banasa neza bafite itoto baranyoya mata pana mwebwe mwa mwara kuze mu bigage ngo bakagira amahane eh bakarya ni nyama
nta muntu uryinyama na mata twebwe twakoze tutunga nyine nago bisomera urumva ubanzuka ukanywa tekereza yego tekereza gufata mata ugasemeza ni nyama zamara nako nyine bibaho ibyo no kumara inka ubita ngo ni zinga ibyo no kumara inka reka imbwa se murade ibyo no kumara nta nimbwa mufite wanyu kanyo uzemera nakugabiye inka muzaso izo nka bazakugabira inka muzaso ngiyewe niyemeje kugabira kanyombye oya oya emera ari toka satari kugira nzavuga amazina y'ibwawe nabwo uzavuga amazina y'inka uzakura ubwatsi ahubwo nanyamereka zankurira ubwatsi nagazo naye nakwira na pasiparu umwana kanyo kandi nanga nzagu kandi kuzaguha inka ari ninjoro okay reka tugane ku musozo yeah wabwira cyabukuye mu Rwanda Shine TV nababwira ngo yego bakore subscribe bakore comment bakande share kakazogera siko bavuga yego kakazogera kandi turabakunda cyane kandi tuzajya duhora tubaha shosho hano twebwe ngewe nitwimwe Safia Mishukate Kanyombya ari nabandi bantu benshi yes dukora nyene kuri bazajya bana babona cyane bazajya batubona yego nsho nawe njewe rero murabanje ndishutamo urumva njere ikintu nababwira rwose sibyo mukomeze mukore sabu n'ubundi sinajya kure yuyu n'ubundi ni mugenzi wanjye kandi ibintu bavuze mba numva ari byo sibyo sinamuvuguruza ahubwo ikintu nababwira nanjye mujye kuri ku social media yanjye nyine mujye kuri Instagram nitwa Mishuketi aha mujye kuri TikTok nyine ahantu hose ni Mishuketi ubundi mujye mu following amukore ibintu byose nanjye ariko namamara uske byamamara biterana nka za komisho ndi bari kwera abantu reka dushira ku kigano cyacu rero tabye ko ibyo cyashaka garuka ari report kuri kamera kuri mugabo cyangwa se igwe iyi ni Rwanda Shine TV kora subscribe tubana mu bigano byacu bya buri munsi ciao ciao hello guys this is Rwanda Shine TV course subscribe comment like and share we know the vibe ciao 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 thank you very much this one the time for to give you the time this one our time the time give you your time kugira ngo tubwire ko dufite Rwanda Shine TV kugira ngo tubwire ko mugomba kuba subscribe ko share ko broadcast mugakora iki na comment mutibagiwe link ubu ngubu ni ukuvuga ngo rero niterambere mu gihugu mfite abagore banjye uwa mbere uwa kabiri karate yo hano ni mbisha tuka pale ba ya nanjye nk'uko Kanyombya abivuze mukore subscribe kuri Rwanda Shine TV izajya bagezaho ibintu byiza tuzajya tuba duhari tubashyusha tuganira Yes, thank you.